AP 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 AP. Ese ko utari gusubiramo? Ntabwo uzi ukuntu Ntabwo basubiza. Nsubize iki? Nsubize ngo iki? Nimvuga ngo AP AP, uravuga ngo APR AP AP. Keretse ufana APR. Niyo se wowe iyo ufannye byagutwaye iki? Nagwara. Wagwaye noneho umurenge ubwo wagukuriyemo uba uzi ahantu igeze. Aho yagera hose, niyo yagera mu ijuru. Uzi amanota irusha mukeba? Angahe? 9. Ayo se gararenze? Gararegutse. Ayo ntabwo ari menshi. Aha ni uko mutemera ubundi. Abambere bazaba abanyuma. Ni abanyuma. Baba abambere. Ibyo ubisoma he? Iby'Imana ikora urabizi. 9 ubwo ukumva garenze. Na rimwe bwatuma karindwi. Apfa na APR. Na rimwe karinota. Ntabwo. Mbese ubu nawe ushaka kuzishyira mu kagozi kubera re? Nakishyira. Kubera re umutoza wayo se arakuzi? Ubu se arakuzi. Inde wubaki? APR. Ngenda mubona. Ntabwo nagakubonaga. Ibi nanjye namubonaga nese ubu. Ndetse njye namubona uwo Nta se na gato. mwarahuyemo? Nta gatushe ugira, nta simate ugira ngo ariko ngo ikipe yacu ikoze. Ntanakumvira kuri radiyo. Murafana imbere fanira. Ari ngo bari kwatagura. Noneho uzi aho bigeze ngo ikipe yacu. Yacu nyine. Ikipe yanyu. Ese yanyu. Ibyo bintu mujye mubyihorera, bari akajo mwasebye. Basebye utese? Nawe ngo ushigikira Musanze, APR yirya ibi. Bigoze 2 urukumva ari ibitego, reyo itsinda n'9 igatera. Izongere yabitsinze muki? Muki itsinze ubwo se ushatse kuvuga iki? Nyine wowe ushatse kuvuga iki? Nyine yakinye n'iyindi kipe yitsinda. Yitwa ngo iki? Ngo iki? Menya yuko yakinye si ibihugu byakinye. Ndabizi ko Wishakira yakinye. iki? Yakinye niyo kipe yatsinze igitego 9. Wowe ufite smart uzabisearchinga ubirebe. Ahubwo ngeze ndaje gusearchinga ibyayo. Ntushaka no kumenya amabanga. Yeah.